nari mfite abana b'abayobozi bakomeye cyane cyane b'abasirikare noneho ngiye kubona mbona barihindurije babaye nk'inyamaswa umunsi wo guterana uragera tujya muri sale do cinema mumena abadereje b'abahutu n'abatutsi abahagarariye abandi ntabwo nibuka umubare uko wari umeze ariko ndumva hari abatutsi bangana n'abahutu bahagarariye abandi reka rero umunsi ugere ikintu cyanteye n'ubwoba ariko natangiye kwibaza ko ibintu bikomeye kurusha uko nabikekaga umunsi urageze abanyeshuri bagiye muri sale njyewe nzana kerere nzana amaguru ngeze ku muryango wa sale hanze masanga abanyeshuri nka bane batanu abanyeshuri b'abasiziye mu barangiza barahagaze bariko bakoze agaserikare ese ko mutinjira mwebwe byagenze bite bati hari umuntu wacu dutegereje na twanze kwinjira ataraza bati nguri yaraje nkebutse inyuma sanga ni umuhungu w'abagosora Koloneli Bagosora we yigaga mu mwaka wa kabiri deuxième année none none mutegereje bati turinjira tugezemo turatangira baravuga koko murashaka kutwica dore nibimenyetso baravuga bose noneho igihe bariho bavuga nza gusanga uwo muhungu w'abagosora ni nawe wayoboraga groupe y'abahutu bigaragara ça n'a jamais existé mais il y a un escadron de la mort du FPR ça oui il n'y a pas d'escadron de la mort côté du gouvernement non non c'est archi faux Intsinzi TV ese nihe wakumvira ibiganiro byigisha amateka n'ubutwari bw'abanyarwanda Nihe se wakumvira ibiganiro byigisha umuco utari ico Ahandi ni kuri YouTube channel ya Intsinzi TV Intsinzi TV irashimira bakoze subscribe inashishikariza abatarabikora kudacikwa n'ibi biganiro byiza byigisha Intsinzi TV ni igicumbi cy'ubumenyi bushingiye ku mateka n'umuco nyarwanda murakoze cyane kongeye gusuza abantu bose bakunda ibiganiro duhora tubagezaho birimo inyigisho zo kugira neza zo kubana zo kwanga ikibi zo kwanga inabi tubahaye ikaze rero abari mu Rwanda imbere ndetse n'abari hakurya y'inkiko z'u Rwanda turi kumwe n'umubyeyi akaba n'umupadiri tugiye kuganira aratangira twibwira hanyuma atwinjize gatoya turavuga kuri ku mateka mu burezi ariko tuganishe no kurwango rwari rwaragiye rubibwa mu banyarwanda ariko bigira n'ingaruka nyirizina ku burezi naho tuganishije nyirizina mu nkiri mu kuvuga y'intangiriro muri College Saint André mu myaka y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda n'iminsi mike cyangwa amezi make yakurikiyeho umubyeyi padiri agiye kutubwiraho domaine ya education yaravuzwe cyane mwitoteza mwiheza muri ya politike yabangamiye abanyarwanda ariko nyirizina ubwoko bw'abatutsi guhera mu myaka ya kera za 57 gukomeza biganiro tugira iteka harabagaruka iyo tuvuze ku burezi bazi ikitwa politike yiringaniza gutsinda umunyeshuri hakiga uwemerewe hatari gutsinda hatari ukwiga uwatsinze ibyo byose rero byatumye no tugira ku gace kihariye turavuga ngo ese College Saint André muri iyo myaka y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda nabyo tuvuze umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda ku mateka y'u Rwanda n'umwaka wihariye kuko n'umwaka wagaragayemo gutangira ku rugamba rwo kubohora u Rwanda rutangijwe n'ingabo zaho zari za FPR Inkotanyi utwo twose dukomojeho turatuma koko ikiganiro tugiye kumva
kumva iyo domaine ubwo icyo gice cy'uburezi muri College Saint André tukagira amakuru tuhakura n'ubundi dusoza dutanga isomo ryo kubumbatira icyiza ryo gutanga amahirwe angana ni kwiteka tubigenza Padiri tuguhaye ikaze wenda birambuye amazina uraza kuyatubwira naho ukorera uso ukorera ubutumwa bwawe urakoze ikaze murakoze namwe nitwa Padiri Kibanguka Andrea ngaba narayoboye College Saint André kuva muri 1984 kugeza muri 1991 mu buzima bwanjye namaze imyaka hafi 8 mu Bubiligi ubu rero nabonye pension ndiho nditegura kugaruka gukora muri Archidiocese ya Kigali nshinzwe umurimo ukogeza ivanjiri mu mujyi wa Kigali urebye niyo mirimo mfite ubu ngubu muri iki gihe nagiye muri pension urebye kwatubivuzeho College Saint André yo muri uwo mwaka wayoboye umututsi muri college ese identification ubumwe bw'abanyeshuri twibande kuri icyo gice hanyuma tuze kubona nuko dutanga isomo ku babyiruka ku banyarwanda muri rusange urakoze nge urakoze ibyabaye mu kwezi kwa 1990 na nyuma yaho kugira ngo umuntu abyumve turavuga muri Saint André muri College Saint André kugira ngo umuntu abyumve wa mugani wahera imyaka myinshi imbere ndetse reka mpere nyigeramo muri 1984 yego mu kwezi kwa 7 muri 1984 nibwo nari mvuye kwiga Roma mpitira muri College Saint André nza gusimbura abazungu bategekaga college kugeza icyo gihe ntabwo nabonaga neza uko ishuri ryari rimeze abanyeshuri ariko noneho maze kwinjira mu mirimo nibwo naje kubona ko abanyeshuri bazaga kwiga muri Saint André babaga ari abanyeshuri bemerewe kubera ko ryari ishuri ryiza ababyeyi bakunda urumva ko babandi batangaga amashuri baje navuga nko kuvuga nko kwikanyiza bakohereza abana babo mu bwinshi nacyo gituma abanyeshuri benshi twagize guhera muri za 85 bara abanyeshuri babanyagisenyi babanyaruhengeri nabibyumva ukabona aribo baza ku bwinshi kuko twebwe twabonaga amaliste bakuraga muri ministeri hanyuma rero nza gusanga dufite abana b'abayobozi bakomeye bose bo mu gihugu uburyo twagize abana ba perezida Habyarimana abana b'abakoloneli ansekarije ba Mayuya ntabwo nabibuka bose abari bakomeye icyo gihe bose akaba na bakeya bo mu yandi ma prefecture nenda nka Gitarama niyo yazaga mbere y'andi ma prefecture muri abo bana bose rero abatutsi bari banyakamwe navuga yuko ndetse abana benshi nk'umunani ku icumi niko navuga
ni jewe wabahaga amashuri ndiye wabemereraga ndibuka nk'umwana w'umukobwa ni miratrice wenda sinamuvuga izina singombwa umwana waruzi ubwenge pe hanyuma abura ishuri kandi yari yatsinze ngiye kubona mbona umudamu w'umuzungu kazi azanye umwana ati rwose wamumpereye ishuri umwana ndamwakira ko nakiraga n'abandi bose abo nagiye nemerera amashuri barabizi kuko nanjye ntabwo natangaga amashuri gutyo yewe najyaga gusaba ministre nanjye twabanaga neza kanyubaha ka kubera ko nakoraga umurimo wanjye neza noneho najya kumusaba imyanya y'abana akayimpa kandi iyo abona asabiraga akenshi babaga bari abatutsi bahuze imyanya umwana rero araza ariga yaraza ubwenge koko wa mbere mu ishuri bigaragara n'ubu ngubu arakomeye iburaya abiburaya arakomeye akora muri sosiyete ikomeye rwose urwo ni urugero natangaga rw'uko abana b'abatutsi bari barakandamijwe mu ishuri ryanjye ntabwo nakoraga iringaniza ryari rizwi njyewe ntabyo nigeze nkora ku buryo ntabwo nigeze menya ngo mfite abana b'abatutsi bangana iki mfite abana b'abahutu bangana iki ubwo rero byandushya kuzamenya ko iringaniza ryari rimeze kuko kandi ntawigeze muri ministeri ntawigeze ambaza ngo iringaniza wararikoze cyangwa ntiwarikoze nuko tubaho ngaho rero kugeza muri 90 90 ikubise nibwo noneho twaje kubona ko ibintu byahindutse nari mfite abana b'abayobozi bakomeye cyane cyane b'abasirikare noneho ngiye kubona mbona barihindurije babaye nk'inyamaswa nsigara rero mfite ikibazo cyo kurwana kuri bwa bwana bukeya bw'ubututsi n'ubututsi kazi bwari buhari ku buryo byambereye ihurizo rikomeye cyane ko nanjye bankekaga mu byutso ubwo abanyeshuri barabibonaga no kucyokora ngira imana sinafungwa nibwo rero ntangiye kubona ubushyamirane bukomeye mu banyeshuri abanyeshuri abana b'abasirikare abenshi bari bigaga bataha nuko bagenda bagaruka ku ishuri igitondo bakaza bahindutse bahinduye isura ukabona hari ubushyamirane hari byinshi ntamenyaga ubwo ngubwo noneho muri za dorutware mu ishuri ugasanga abana b'abatutsi bariho barabatoteza biza gukomera cyane kugeza igihe noneho abana b'abatutsi babaye nk'abishingana bati rwose turumva tumerewe nabi none nanjye ntangira guhumuka n'abarimu ndababwira mbereka ikibazo gihari cyane cyane abana ba muri interna bigaga barara ibintu birakomera cyane rwose ndetse abana b'abatutsi batangira no gutinyuka batangira kujya bavuga nuko icyo gihe rero hari ibintu byari byaradutse bitaga conference nationale byabaga muri Congo na hehe aho abantu bahura bakabwizanya ukuri noneho ndababwira nti basha nimureke noneho duhure tubwizanye ukuri
imbona nkubone muvuga ibibazo bihari kuko umwe uraza kumbwira ngo barashaka kutwica abahutu nabo bati natwe barashaka kutwica ibintu nk'ibyo mureke duhure noneho batariko ntabwo ari wowe uyobora conference nationale nabanaga n'umpadiri bitaga Pole munyezi kwiye nabubwira nti maze rero wowe genda uje kuyobora nanjye ndabampari numve nuko umunsi wo guterana uragera tujya muri sale do cinema mumena abadereje babahutu n'abatutsi abahagarariye abandi ntabwo nibuka umubare uko wari umeze ariko ndumva hari abatutsi bahangana n'abahutu bahagarariye abandi reka rero umunsi ugere ikintu cya nteye n'ubwoba ariko natangiye kwibaza ko ibintu bikomeye kurusha uko nabikekaga umunsi urageze abanyeshuri bagiye muri sale njyewe nzanakerere nzan'amaguru ngeze ku muryango wa sale hanze mpasanga abanyeshuri nka bane batanu abanyeshuri b'abasiziyemu barangiza barahagaze bariho bakoze agaserikare ese ko mutinjira mwebwe byagenze bite bati hari umuntu wacu dutegereje twanze kwinjira ataraza bati nguri yaraje nkebutse inyuma nsanga ni umuhungu wa Bagosora koroneli Bagosora we yigaga mu mwaka wa kabiri deuxième année ntuye n'umwe mutegereje bati turinjira tugezemo turatangira baravuga koko murashaka kutwica dore n'ibimenyetso baravuga bose noneho igihe bariho bavuga nza gusanga uwo muhungu wa Bagosora ni nawe wayoboraga groupe y'abahutu bigaragara ndibuka sinzi ikintu bavuze kuri Archeveque niwe mukuru wanjye niwe uhagarariye Saint André sinzi ikintu bavuze bavuga ni nk'aho bakavuze bati ariko se Archeveque ubwo ngubwo we ntabwo yagombye kubimenyeshwa n'iki noneho umuhungu wa Bagosora rwose aravuga ngo tu ibyo kwa Archeveque nabyo turabizi ntabwo ese shahu byo kwa Archeveque wowe ubizi ute kuri umwana ndibuka ndamubwira ariko nza gusanga koko ntabwo nkiyobora ishuri ahubwo nazanze uwo muhungu wa Bagosora ari uyobora ishuri n'abandi bari bafatanyije nuko ni nabwo igitekerezo cyanzemo cyo kugira ngo nsezere kuko nabonaga ishuri ntakiri kontorora ntakimenya ibiberamo risigaye ntegekerwamo ubwo navuze nte ntabwo ngiye kuzakubitwa n'umwana nakubise ngo cyangwa nyice reka mbabise nibwo natangiye rero ntekereza kubwira Musenyeri ko nashobora gukomeza agatangwa ariko ibintu birakomeza urebye iyo conference nationale ntacyo yatanze kigaragara ariko nibura babwizanyije ukuri noneho umuntu akamenya uwo ari we aba ari bo nuko birabaho twabi mu rwikekwe navuga ikintu muri refectoire nijoro mu gitondo nkacyumva witwaga muri radiyo Rwanda witwaga Noheli ngo yaratuye kuri hariya ku yaratuye iryari ntabwo ari kumumena handi hariya hitwa he buriya
ibice bya Nyamirambo eh ni Nyamirambo yari tuye hirya Saint André azakivugiza kivugiza yaratuye kivugiza noneho navuga ibintu n'ijoro nka sagumbiri z'ijoro mbira abana muri refectoire taje kumva ngo barabivuze muri radio mu gitondo umeze bigwe niki ngo nanone ntangiye kuvuga nti yewe yonko ibintu biroho biragenda binsiga nta byanjye nuko bikomeza bityo hanyuma haza kuba bya bindi byo kujya guhamba Rwigema aho tubaraza barambwira bati tugomba kujya kwigaragambya hamwe n'abandi abandi bose babikoze ni twebwe tutabikora ariko twebwe turi hano nsimbo n'impamvu tujya kubikora kandi hari abandi babikoze ariko kujya kubikora gusa kuko abandi babikora tugomba kujya kubikora twanze dukunze tugomba bantegeka noneho kugira ngo bataza kwicwa batwatuntu twange natwo bango batuziza ko twanze kujya kwigaragambya mfa kwemera ndibuka abaprofeseri bamutsinda shyaka bariya ndababwira mwamperekeje tukaherekeza aba bana bati padiri genda wirwarize tugiye nuko njyana abana mbagenda imbere ngira ngo bataza kuva abarwana muri Saint André ngira ngo ndebe ko nakomakoma nuko turagenda ndibuka tugeze ku musigiti hariya Nyamirambo ndababwira nti sibo ngubu turakomeza mwareze tugasubira nibirangije ni koko tubikoze bati ntacyo dusubireyo nuko dusubira muri Saint André iyo niyo nsida nibuka n'ibindi byinshi umuntu atavuga ngo arangize ibyo ari byo byose niho naje kubonera ko abana bari bafite abantu babajya mu matwi bakuri ibintu bakuye iwabo rwose barabibonaga bazaga bahinduye hagati aho ngaho ubwo njyewe barandeze baraza kunkorera interrogatoire buri munsi ngo noherere abana mu nkotanyi ngo hari abafungiye ibirego cumi umuntu witwa icyo gihe yakoraga muri gendarmerie yari kapiteni nyirango uriya waje kuba general yitwa Gandera general muri i Kigali hano yakoranye na barenzaho akorana na ba oui ya donc yaje ku inyuma ya genocide baratsinzwe haza ku kuteseka aho ngaho ndibuka twigeze guhurira mu muhanda ambwira ati padiri uwo rero niwe wankijije urebye niwe wankijije muri 90 ambwira ati shefu wanjye shefu wa gendarmerie yari Rwagafirita ati yambwiye ngo genda ukora nyete kuri uwo mupadiri uri buteza umwuka mubi muri Saint André ngo arashaka ko abanyeshuri barwana ibintu nk'ibyo nuko nibwo aje anyereka igipapuro cyanditseho Ministère de la Défense top secret ibirego 10 rimwe kabiri gatatu kane gatanu 10 birimo ko nabohereje abana mu nkotanyi birimo ko najyaga mu nama kwa Rando birimo ko nteze umwuka mubi muri Saint André kugira ngo abana barwane ibintu nk'ibyo nuko ntuza umunyakazi icyo gihe yari umujandarume hanyuma aza guhinduka umusirikare generali munyakazi waje no gupfa afunze bamushyira mu bintu bya Saint Famille cyane abantu bapfiriye muri Saint Famille nuko akomeza gukora nkete ariko akajyaza akambwira aho bigeze ati njyewe agiye muri disrosa atlante bambwiye ngo barebanye ati nashatse abanyeshuri ba Saint André ndababura arakomeza ku itariki ya 30 z'ukwa 11 ngo nzabyibagirwa yari umunsi mukuru wa Saint André ukomeye tugerageza kuwukora mu masaa 3
nigice igihe nitegura kujya kuvuga misa abanyeshuri ya Saint André tikona mboni jipiraje cyo gihe banze ari capitaine munyakazi arambwira ati ndagushaka tujya mu biro turicara arambwira ati ngiye narinje kukubwira ko anyete banze byo kugukoraho nasanze nta kintu kiguhama giye kubabwira ko nasanze uri umwere nta byo kubyo bakurega ndabwira nti urakoze cyane noneho ndamubaza ariko se kwari wowe abandi bazindi za serivisi za ransenyoma nabo niko babibona ati byawe simbizi ati nkubwiye njyewe ibyo nabonye kandi ngiye kugeza ku bakuru banjye nuko tutandukana dutyo mbaye nkwiruhukije gatoya ndagenda mvuga misa birarangira dukora umunsi wa Saint André nuko birakomeza rero muri icyo cyuka kibi cyane kugeza rero igihe abana bafungiye bagiye muri vakansi hagati aho ngaho mpita nsaba Musenyeri kumubwira ko nta gishobora kuyobora ishuri ubwira izo mpamvu navuze nti umwana nakubise atazankubita cyangwa akanyica ndasezeye nuko Musenyeri arabyemera noneho nkora ku buryo abana bazaza bagasanga naragiye bakazaba babaririza ibyanjye nuko ibyo ari byo byose nagombaga kugenda itariki ya 27 z'ukwa 12 muri 90 nari nasezeye hanyuma babisibizaho icyumweru kubera naje kumenya ko hari umupadiri wategekaga Kristuwa niwe waje kubwira wa Revikeri General Muzungu Verimerishi Verimerishi General wa Kigali ngo ntabwo nshobora kugenda ntakoze romise reprise na ministeri ubundi twari twabirangije na Musenyeri nuko ndabyibuka Musenyeri arampamagara arambwira ati bavuze ko udashobora kugenda udakoze romise reprise na ministeri nuko ahita afata telefone na ministre wa education mbangura ntabwo nzabyibagirwa arambwira ati hari umupadiri wanjye wategekaga Saint André none ndagira ngo uzohereze abantu baze gukora romise nawe ejo ahita abohereza baraza dukora romise reprise njyewe ngenda ntyo nsiga Saint André ntyo ngaye ngiye inkuru yanjye muri make ariko urabyumva nawe ntabwo byari byoroshye ntabwo umuntu yakwibuka byose ndi kumwe n'umuvandimwe ahangaha ni muto ariko abagira amatsiko menshi yego menshi cyane kuko iyo tuvuze kuri Regis Saint André afitanye amateka naho reka ubundi se warokokeye muri Jenoside yakorewe Abatutsi niho yarokokeye amateka nayo ntarondogoye ntagiye kure ngo batinze reka guhe umwanya abanze ashobora kuba afite utubazo tw'amatsiko hanyuma atubaze ngiye naretse dukeya cyane reka muhe umwanya yego murakoze insinzi ndetse na umubyeyi wacu Padiri Kibanguka nibyo koko nitwa Kayitana Emeregis narokokeye muri Saint André ari muto cyane ariko kandi nagize n'amahirwe yo kwiga muri Saint André mbitsindiye mbona itike ihanyinjiza ngira n'umugisha wo kuba umwe mu banyeshuri bawe ngiye bibazo ndi bwibarize ni by'amatsiko nyine ariko binadufasha kumenya amateka yacu n'ay'igihugu so kuvuga ko abana bose bigaga muri Saint André ara bazanwagamo gusa harabaga bitsindiye koko ariko bari mbarwa cyane yego ngira ngo nibarize mu minsi yashize twari mu gikorwa cyo gukusanya amateka ya Collège Saint André dusura archive cyangwa se ububiko burimo amaliste y'abanyeshuri bigaga muri Saint André mu gihe cya 1994
kuri zo liste twarazitegereje neza banongeragaho ubwoko bw'umunyeshuri. Yego. Tugerageza gukurikirana tumenya ko nubundi ni nayo politike y'uburezi bw'icyo gihe. Yego. Ese mwe nk'uwabaye umuyobozi nka padiri iyo baguhaga liste n'urugero ivuye muri minisiteri y'uburezi ibyo bintu ukabibona, yego, wowe ubu wabibona gute nk'umubyeyi icyo gihe? Nabibonaga nk'ibintu bikorwa ariyo gahunda ya leta, ariko nigeze kubivuga yewe ntabwo nigeze nkoriringaniza ngo menye ngo mfite abatutsi bangana batya, mfite abahutu bangana batya, njyewe nka diregiteri. Ariko muri administration baruzuzaga buri wese yabaga afite ubwoko bwe koko. Ariko nta munyeshuri nakubwira ngo nari nzi ngo uyu ni umuhutu ni umututsi, bari abanyeshuri banjye gusa. Naho kumbwira ibyo kuringaniza ubwoko ta none se ko ari byo nabayemo kuva nanjye mfite imyaka 14 kugeza icyo gihe nyobora ishuri mfite imyaka 14 ni ukuvuga nanjye njya muri seconde hariringaniza tujya kwiga kuri centre scolaire yacu ibumbogo bivuga ko twatsinze turabana bane abahutu batatu n'umututsi umwe ubwo tugiye kwiga muri secondaire twagiye kwiga ururindo ndivuga twagiye n'amaguru ariko nuko twize secondaire yose no mu seminari naho hariringaniza njya mu seminari nkuru nza kujya kwiga Bugande imyaka 4 ariko niko ibintu byari bimeze icyo gihe kuvuga rero ko byari byiza cyangwa byari bibi ntabwo ari giye wabivuga yewe icyo narinzi nuko abana b'abatutsi benshi benshi bigaga muri Saint André nige bagiye mbasabira ishuri namo byanshimisha menye iringaniza ryari muri Saint André uko ryari rimeze muzashakashake mumbwire muri iyo myaka namaze muri Saint André mumbwire iringaniza uko ryari rimeze njye ntabwo byigeze nigeze mbireba kuko ntacyo byari bimbwiye na busa nari mfite abanyeshuri imbere yanjye nta kindi. Nibyo rwose umukoro muduhaye tugiye kuwukora rwose. Ikibazo cya kabiri najyaho nibarize mwatubwiye ko mwayoboye Collège Saint André 1984 ese nk'umupadiri w'umunyarwanda uje asanze abapadiri b'abazungu aribo bubatse Saint André bayiyoboye wabonaga umwuka w'icyo gihe umeze ute nanone binajyanye na politiki y'uburezi yari hari icyo gihe ni ukuvuga muri iyo myaka hari uko uburezi bwifuzwaga ko buba bumeze kubera gahunda y'iringaniza y'ihezwa ry'abatutsi mu bijyanye n'uburezi. Ese wowe wabibona gute kuza usimbura abantu b'abanyamahanga by'umwihariko ariko kandi nawe uje nk'umunyarwanda? Gusimbura abazungu ubwabyo ntabwo byankanze cyane kuko ndumva hari hasigaye n'umuzungu umwe urebye hari hasigaye directeur wenyine abandi bapadiri bandi bari baragiye barashaje cyangwa se ariko asa n'uwahabaga wenyine afite abaprofeseri b'abanyarwanda benshi n'abanyekongo ndetse yari afite n'abarundi gusimbura abazungu byabanje kuntera ubwoba gatoya ko ntabwo nari narigeze nyobora ishuri na rimwe nari narigeze kwigisha mu seminari nto y'ururindo ariko ntabwo nari narigeze nyobora ishuri ku buryo rero gusimbura abazungu naje nikandagira niko navuga
cyane cyane ko unagomba gusimbura yari yasabye ko ngo azamara na mezi atandatu nanjye kugira ngo anyereke uko bayobora anyerekere hano ubwo twamaranye ibyumweru bibiri kuko narahageze nyine mbona ashobora kuzanteza ibibazo nsaba yuko bambwira kigendera kuko nabonaga ntacyamariye ese wowe ndahageze batumije inama y'abarimu bwa mbere none ndamubwira nti twumvikane rero wowe uyobora inama inama ya mbere uyobore ndebe uko bigenda hanyuma noneho ngewe nzayobore guhera ku inama ya kabiri umunsi w'inama urageze tutangiye inama sibwo babwiye ati dore directeur wanyu mushya padri kanaka none muhaye ijambo ugiye kuyobora inama kandi twari twumvikanye ko ari we yiyobora nuko yobora inama uko mbyumva nuko irangiye njya kubwira musenyeri nti uriya muntu rero rwose nimurebaho mu mujyana kuko ntabwo dushobora gukorana mubwira uko byagenze hanyuma nongeraho ni kandi kuvuga ngo ndamara n'amezi atandatu cyangwa ikingo icyo gihe nzagira abarimu banjye agira abarimu be ngira abanyeshuri banjye agira abanyeshuri be ndumva ntazabishobora nimureke agende nirwarize ntangire uko mbyumva nguko uko byagenze umupadiri baramujyana nje no kuvuga ko adashaka kugenda kuko yasize abwiye iwabo ko azamara amezi atandatu nimureba ahandi mu mujyana reba aho yamara ibyo aribyo byose ntabwo ari muri Saint Andre nuko ntangira niyo rero nawe kumbwira uti uko uburezi bwari bumeze n'iryo bangura amashuri yose niko yari ameze mu Rwanda ntabwo wajyaga kuza ngo uvuge ngo njyewe ibi ntabwo mbyemera abo ndi activiste sindi padroa de Rome nari umukozi wa leta aka nyuma najya nibarize nk'umupadiri directeur kuba mu kigo cyawe uyoboye abana harimo ba perezida ba koloneli bagusura n'abandi b'abayobozi bakomeye aturuka no muri famiye yego ziri muri politiki mu myanya yo hejuru yego noneho hakazamo igitutu cy'uko ubutumwa watanze cyangwa uko biri kose umubyeyi ahana abana cyangwa se yaha umurongo abana abagira ngo bikosore bahinduke bajye mu murongo kuko nk'uko twese twarezwe twabyigishijwe yego icyo gitutu cyo kugira ngo uvuge ijambo mu gitondo ryumve kuri radio Rwanda n'ukuba wenda watuma umwana umubyeyi akaba yahaza koloneli runaka cyangwa se kanaka umwuka w'abanyeshuri ubona gute vis-a-vis yo kubaha ubuyobozi n'uburezi bari guhabwa abo banyeshuri sinzi niba numvise ikibazo cyawe neza ariko kuba nari mfite abana b'abayobozi ngira ngo ni nacyo cyamfashije cyane kuba nari mfite abana b'abayobozi nkagira n'abana abandi basanzwe njyewe uko nabonaga ko nayoboraga ishuri nabonaga umwana imbere yanjye ntabwo navuga ngo ni uwo kwa Habyarimana ni uwo kwa perezida ni uwo kwa koloneli umwana yabaga ari umunyeshuri wanjye akaba umwana wanjye nkamufata nk'umwana wanjye nicyo rero cyamfashije uko nayoboye Saint Andre bwabo bwa mbere ndetse bwabo n'ubwa kabiri ntabwo nigeze mpindura namufataga nk'umwana wanjye ku buryo igikomere nagize nyine n'abana ubona wibwiraga ko ufite abana bazima wagerageje gutoza ibyiza gukundana no kuba abagabo mu buzima ugasanga nyine bafite abandi babigisha ibindi nicyo gikomere navuga nagize naho ubundi nta kumbwira ngo uyu mwana ni uwa perezida ni uwa minisitiri uzi yuko niba ubyibuka neza nabahanaga kimwe bose nkabakunda kimwe bose nta vangura rindi Regis arakoze muri turagana ku musozo umwanya muto cyane inota itatu ine twagize ikiganiro cyiza gikurikirana neza amateka y'u Rwanda buriya araryoha
amateka y'u Rwanda aranashaririye ashaririye cyane no kuyaganira rero bigendana n'ibyo bintu byose makabaro harimo amasomo harimo ibyiza ariko uyu munsi marirezema cyangwa se kubwi ibyago turi mu bisharira gusa ntabwo tagize umwanya wo kujya mu biryoshye kuko icyo gihe 1870 na hari ibindi byiza wagombye kuba watuganiriye rekane kujya kure rero ubwo no kugira abantu ko twagumye kungingi mwe mu myaka ibiri yegeranye ntacyo twabahishe kindi nuko twahisemo ingingo kugira ngo tiganireho tudatanye muri koreje ukiri direkiteri yakagiye mbyite udukoryo wowe n'abanyeshuri bawe kandi abanyeshuri bigaragara ko bafite nk'amabwire yo mu rugo akomeye nta dukoryo bigize uhura natwo ukabahana nk'umwana cyangwa se bagira gute akagushingana ijosi kubera za mbaraga ziri mu rugo ahataha utuntu tw'utuyensida dutoya ariko ubona ko bitinda kumvikana bishoboka kandi ni shoboka nayo mana nagize ababyeyi babo bana kugeza nonandi bibaye bose baranyuhaga uhereye kuri ministre wa uburezi sekarije inshuti yanjye kandi kuri inshuti sukundi nuko yaraza ukondera nuko yaraza ukomfata abana nta mwana wasuzuguraga ntibyabagaho kuko narabakubitaga bose wo kwa byane imana nka mukubita nkuko nkubita nakubita guhongo mwicaranye nta kuvuga ngo ndatinya ngo iwabo baravuga ngo iki no rwose umwana yaba yakosheje naba naco ubundi ntago nakunda kohereza umwana gushaka ababyeyi ngo nagende abye kuzana ababyeyi navuga ngo umwana ngewe najoye kwihanira umuhane nk'umwana wanje mugorore kujya kubwira ababyeyi ngo nibaze kunderera se ntabwo ari byo niko nabigenza kuburyo rero nta gitutu nigeze ngira cyavuye mu babyeyi ngo niki n'abantu bakomeye niki narimo nuko habyara imana iyo nabaga mfite ikibazo naramwirukanaga akaza kwitaba nk'abandi babyeyi bose ibyo rero rwose nta kibazo nigeze ngira cyuko umwana yansuzugura ngo yabikubwira ntabwo bansuzuguraga nk'uko ababyeyi babo batansuzuguraga urugo abantu bize mu bigo by'abihaye imana batubwira ko ari mu rugo ati mu rugo rwanyu mufate nk'iwanyu ku buryo ndetse usanga n'umuntu avuga ati nize mu rugo rwa koreji n'iyi nize mu rugo ahanaha ngiye mu rugo ni mu rugo yego ntabwo urugo wavuga ngo nari mpayoboye imyaka ibiri umwe n'igice ngo ngende mpisensiba mu mutwe ndasibye ibibera inyuma ntibinkurikire koreje inyuma gatoya nta yandi makuru wamenye ibindi bizaza ayandi maza ibindi bibazo kurinda kugera icyenda kandi handi makuru ubwiza umenya urugo rwawe rwabayemo ntabwo usiba burundu uko biri kose ntabwo nashobora gusiba burundu kandi ntabwo byashoboraga kutamenyekana ntabwo navuga ngo nari mfite abantu banyemforuma bambwira amakuru yaho niki ariko makuru narayamenyaga icyo nzi cyo nuko umupadiri wansimbuye atahamaze n'umwaka bahise bamwirukana abantu bakavuga ngo barababwiraga ngo bigeze kwigaragambya naje muri konji muri 1992 ngira ngo bigaragambye bashaka kwirukana umupadiri wansimbuye ngo abantu bari bumvise ko ndi mu Rwanda bakeka yuko nshobora kugaruka muri Saint Andre noneho bahita bamwirukana vuba vuba nuko ariko ibyo ni ibyo abantu bavugaga naho amakuru narayamenyaga ibya muri Saint Andre byose narabimenyaga hanyuma nta kuntu utayamenya mbere gato y'uko dutanga isomo ku bana batoya cyangwa se no ku babyeyi cyangwa se reka turaza kuryita isomo muri rusange kuko turi mu gihugu cyiza ibyo bibazo byose tuvuga ni amateka yego n'amateka yatakaye rwose yasigaye inyuma utuntu twiza twabagiye nageze muri koreje Kristo bavuga bati ahangaha hari igihe baryaga inyama mu gitondo ati kuwa kangahe byabaga ari umunsi mukuru urwagwa rukwaza ikigage kikaza reka twegumma mu bisharira turebe nk'ingingo ebyiri koreje 1990 abanyeshuri baba bahaga iki harimo iki kiryoshye ubona cya abanyeshuri bakundaga icyo gihe wabajije songo twari kumwe 1990
nuko cyendo yaratagozaga abanyeshuri banjye icyo nari icyo nzi cyo nuko nabakundaga nashaka kubagaburira neza kuko uko natekerezaga ibintu navuga abanyeshuri banjye ndabakanyaga cyane umwana ukanyaga cyane rero ubwo no kumushimisha kugira ngo we guhora ukanyaga gusa umwana umusabe byinshi ariko nawe umuhe byinshi intego yanjye nuko abana banjye baryaga neza kandi koko byari bizwi nka narabaguriye inka zibakamirwa rwose hanyuma ndibuka ko ngo baziriye interahamwe zaziriye bavuga ngo nizo inka za padiri ariko nari narabaguriye inka banywaga amata ntabwo amata yanywegaga gusa n'abarwaye igifu abana bose banywaga amata bakarya umukati baka umunsi wa Saint Andre noneho tugakora umunsi mukuru tukabaha ababyeyi tukabaha iki bavuga nti n'umwe ni umunsi wanyu nuko abana bari nabonaga bishimye nubwo bavugaga ngo ndabakubita ariko umwana burya amenya umukubita ashaka kuvuna igufwa n'umukubita ashaka kumukosora abitandukanye abanyeshuri abana bazi ubwenge cyane buriya abakuru twibwira yuko abana bazi ubwenge cyane ba psikologe ntigeze mbona mu buzima bwanjye akureba mu maso akabona niba umukunda cyangwa umwanga ubwo se ko nta muporofeseri wakubitaga umwana ageragezaga agize atya bazaga kundegera bari bazi ko ari njye wemerewe gukubita njyenyine nta wundi ubyemerewe abana rero abana bari bishimye rwose sinarora ngo mbibeshye cyane nabibonye nyuma maze kuhava na n'ubu ngubu uretse ko nasubiyeyo njya gutegeka ubwa kabiri ariko abanyeshuri bose b'icyo gihe baba abahutu baba abatutsi bose baranshimira baranyandikira kambwira ati aho ngeze ni wowe uhangejeje aho ngeze ni disipuline yawe aho ngeze ni ukubera igitsure cyawe ibyo rwose ni ubuhamya ushobora gutanga cyari abanyeshuri bawuzi bari mu rwanda ubu ngubu bakuze bari mu mirimo runaka benshi cyane nta hantu ngira ngo ni kuhabasanga ni buraya ni uko ni buraya rwose ubu ngubu maze imyaka umunani buraya ariko buri mwaka kwizihizaga Saint Andre abavuye mu buholandi abavuye mu bufaransa abavuye mu hehe tugahura ubwa nyuma twahuye turi nka 20 rwose abana ariko noneho ab'igihe cya kera n'abi ubwa kabiri nisubiye gutegeka Saint Andre reka dusoreze ku isomo waha abato buriya bumvise ibibi bakumva ibyago byari bigendereye navuga ngo domaine cyangwa se ibibareba iyo mu burezi harimo ibibazo nawe uca ubwenge uvuga uti nziga nte nzabaho nte ko aho nashaka gupfumurira numva harimo umuriro abana babona aya mahirwe ahari mu burezi bitandukanye ijana ku ijana cyangwa se 100% n'ibyo byose twumvise amahirwe ahari mu burezi nk'umubyeyi nka padiri nk'umurezi agira mesaje uhera abanyeshuri abana bakiri bato yego turahiniraho ngaho nakubwiye ko nagize amahirwe yo kongera gutegeka Saint Andre ni amahirwe kuko nabikunze nakunze kuyobora ishuri Saint Andre nabwiraga abanyeshuri banjye ubwa kabiri ejo bundi muri za 2006-2007 nibwo nasubiyeyo nkabwira abanyeshuri banjye ni mwebwe mwagize amahirwe twebwe tutagize aba babanjirije batagize noneho nkajya mbabwira ni njyewe kuva ngifite imyaka yanyu 14 kugeza ubu ngubu kugeza kuri jenoside nari mu byo bita generation sacrifiye mwebwe ntimukiri generation sacrifiye mwese buri wese afite uburenganzira nk'ubwa mugenzi we wese afite amahirwe nimufate ayo mahirwe abahawe hanyuma
abasubiramo ibyo nabwiraga abanyeshuri kuva natangira kubamenya natangira kuyobora Saint Andre ugomba kuba umugabo ukazitunga mu buzima bwawe ukabaho neza ubwa kabiri nsubiyeyo narababwiraga kubera tele message nyine bababwira ni umunyeshuri wese urangije Saint Andre agomba kugenda akazaba CEO gose niyo aba urumunyonzi ukaba CEO w'abanyonzi ukabategeka ugashyiraho company y'abanyonzi ukabategeka iyo yari moto mvuga ni nta muntu warangije Saint Andre wagombye kujya kwandagara kandi koko abenshi baritunze abenshi nabagabo cyane Padre turagushimiye cyane ntabwo tujya kure yahangaha rwose abato wabwiye abakuru waganiriye mwaganiriye rwose amateka twizere ko bagiye kugira impamba babwira abatoya bigire rwose umusaruro mwiza turagushimiye cyane ko watwakiriye ku kinyamakuru cyacu insinzi kibanda ku mateka n'umuco w'u Rwanda turagushimiye cyane nanjye ndabashimiye ariko muramfatiranye urumva ko ntagiye nkurikiza ibitekerezo ubutaha nuguzajya mumbwira nkabyandika wenda n'ubundi ndabavangira oya nta kibazo byaje bikurikirana twanyuzwe pe nuko murakoze cyane ndishimye kandi mukomeze mugira akazi keza mufasha abantu koko kumenya n'ubwo munyeshuri wawe ariko yego nanjye nagira gufatira umwanya nshimire umubyeyi wacu Padiri Cyonguka ndi umwe muri generasiyo zagize amahirwe yo kuhagera koko agarutse kuyobora urugo twakuriyemo by'umwihariko njye mfitemo amateka kuko ababyeyi bahaguye abavandimwe ibyo yavugaga koko 2006-2007 aho ngaho twarabanye tuyobora muri korali mu buzima bwa gikristu mu buzima bwo kurera umwana turakura ubutiri bakuru ndetse mpamya ko uwo mwaka twebwe twagize amahirwe yo kubona ibyo yifuzaga kera kibora muri Saint Andre ariko bigakomwa mu nkokora na politike z'uburezi n'urwango n'itegurwa rya genocide yari imitegurwa aho rero twe twarahabonye turahungukira tunafeta yubire y'imyaka 50 ya Saint Andre kiri mu bintu byaduhaye ishusho nyakuri y'urugo twarimo n'imbaraga zarwo turanamushimira ko n'ahandi hose tumukeneye abasha kutwitaba katugira inama nk'umusaseridoti ariko kandi nk'umurezi akaba n'umubyeyi wacu murakoze cyane reka tuze kumva n'imbaraga zisi atara guhombeye wabaje kuva munsi yo cyangwa uri mu rugendo ndi mu rugendo kandi ndugeze rwose ahafatika nuko amfurawe yego murakoze cyane nuko murakoze murakoze cyane komeze mugira akazi keza murakoze